nukohereza ubutumwa bugufi nk'ubwo mukoze kubona muri iyi minsi bukubwira ngo birabujijwe kwandika ubutumwa bugufi cyangwa kwitaba cyangwa guhamagara utwaye ikinyabiziga. Icyo gihe ubukangurambaga tukabukora dukoresheje SMS, tukanongera tukajya ku maradiyo yacu dufite mu gihugu cyacu mu Rwanda, tukabwira abanyarwanda bose yuko mugomba kugerayo amahoro. Turi kumwe? Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza, murakoze. Murakoze cyane. Reka bagiye na Farimanimba, ariko ibyo ari byose nizere ko turi muri Gerayo Amahoro ataza kugira utundi tuntu tuza kuza mu gutega amatwi Gerayo Amahoro. Ibindi bibazo bireba imikorere yacu araho tuzajya kubibariza, sibyo? Yenda cyo muri buze guhura nacyo kibaza polisi muri Gerayo Amahoro, muze ko baza nacyo z'umurenganzira. Fandikanye. Yarakoze umuyobozi wa gahunda ngo nkuko ababwiye abayobozi teraniye hano abafatanyabikorwa MTN. Ntabwo twumvikana? Turumvikana aho ngaho? Navugaga abafatanyabikorwa MTN, abayobozi ba polisi bari aha ngaha, abakora umwuga wo gutwara taxi, nagira ngo mbaramutse. Nk'uko babibabwiye, nitwa abenshi turaziranye, ntabwo ari ubwa mbere duhuriye aha ngaha muri gahunda, ni ubwa mbere duhuriye aha ngaha, ariko hari ahandi twahuriye. Nagira ngo mbashimire uburyo mwitabiye, mwaje muri benshi cyane, mwihamashye. Bavuganaga n'umuyobozi wanyu ambwira ko mwari kuba benshi kurusha aha ngaha, ariko kubera gahunda yahindukiyemo gake, ariko n'ubu ntabwo muri bake. Ngira ngo message dutangira aha ngaha murayigeza ko no ku bandi batashoboye kugera aha ngaha kubera impamvu zitandukanye. Tutabatindiye rero, turi muri gahunda ya Gerayo Amahoro. Abamanjirije bababwiye ko tumaze icyumweru cya kangahe 28 twigishije ingeri zitandukanye zifite naho zihurira n'umuhanda, abakoresha amaguru, abagenda n'amaguru, abatwara bisi, abatwara amakamyo, abamotari ndetse abanyeshuri. Ariko ni gahunda ihoraho, gaho kwigisha no kugira ute nuguhozaho. Hari impamvu nyinshi araza kubabwira umuyobozi waturutse mu headquarters za Rwanda National Police Headquarters. Hari impamvu nyinshi ziduteza impanuka, kandi dushobora kugira ute kwirinda. Nizo ngira ngo mbibutse muri zimwe ziza kwisonga mu ziduteza impanuka. Indi gahunda ubu turi mu kwezi, nk'uko mwabonye umufatanyabikorwa yababwiye wa MTN, twagize n'ababurarirwa, yababwiye ko gutwara uvugira kuri telefone ko biri mu bintu biduteza impanuka. Kohereza SMS, ubutumwa bugufi uri utwaye, ko bitemewe, biri mu bintu biduteza impanuka. Araza kubibabwira ubushakashatsi cyo bwerekanye. Ngiye nagira ngo byibuze nongere mbibutse n'ibindi, ntabwo ari byo gusa biri mu bintu biza kwisonga mu bintu biduteza impanuka. Turumvikana? Hari n'ibintu biriho kandi abantu bashobora kwirinda. Gutwara wasinze, gutwara urengeje alukoro yemerewe gutwara ikinyabiziga. Haruzi ibipimo bitemerewe kurenza, murabizi? Ushobora kuba mutwara rero mutabizi, twongere ko tubaboneye aha ngaha muri hamwe. Ni 0.8, 0 n'ibice bingahe? 0.8. Iyo tugufashe kandi turabafata, aba bataximene ntabwo ari mwese, ariko nagira ngo hari bagenzi banyu aha ngaha, niko ntazanye amazina, mu gihe abategereje umugenzi hariya kuri Papirisi n'ahandi ku tubyiniro murahazi, Drosti,
mundusha kwamenya mu gihe ategereje ko abona umugenzi ko bamuhamagara yego bamuhamagara we abafata iki kubera ntabwo byemewe. Icyo gihe tugufashe tugufunga iminsi 5 ukishyura amande y'ibihumbi 150, imodoka yawe igaterurwa. Ubwo urumva ibibazo ubuteje iki umuryango wawe, ibibazo ubuteje iki ntabwo byemewe, ntabwo bigize bite byemewe. Wowe niba wafashe gahunda yo gufata akantu ya magambo ukoresha ni ukurabesha ufite perimi ariko ntuhinye bariya batwara badafite itangoma, ntabwo byemewe. Shaka ufite perimi ugende uruhuke, kunywa biremewe ntubangamira abandi, ariko gutwara ntabwo byemewe. Wemeye kunywa ariko ntubangamira abandi, birumvikana. Gutwara byo niki urengeje 0.8 ntabwo byemewe. Hari ibindi bintu biduteza ibintu by'umuvuduko, ugasanga umuntu ariruka ukarenza umuvuduko wagenwe, kandi mu by'ukuri ugasanga nta mpamvu n'imwe wamufata kubera ikibiruka, nta bisobanuro. Ntabwo ari byo kudepasa nabi, kuviyora aya matara yabugenewe. Wowe hari ibyangombwa musabwa kugira ngo mukore uwo mwuga wanyu. Uwo mwuga ni umwuga ubafitiye akamaro, ni umwuga ufitiye igihugu akamaro, imiryango yanyu. Turabasaba rero, kandi byose nta na kimwe mutazi, byose murabizi, ariko ni ugukomeza tukibukiranya tugakora iby'amategeko agira ate asabwa. Reka ntabatindiye soreza aho ngaho, mbasaba ko byibuze iyi message tubahaye n'abatabashije kugera aha ngaha, aho ubonye hari utwaye mugenzi wawe, mugira inama, mwegere, mugira inama, tanga amakuru, menyesha. Telefone twarazitanze, telefone zirazwi, tanga amakuru, kuko uranga gutanga amakuru mu kanya urumva we yagonze iki, yakugongeye umwana, yagonze umuvandimwe wawe, yagonze umunyarwanda, yagonze iki, yagonze umunyarwanda. Mu by'ukuri udufashije ukatubwira kare, dushobora kuza tukagera aho ngaho tukamufasha akagera iwe, n'ibyo bihano ntibimugeraho, kandi nabo yari kugonga tugasevinga ubuzima bwabo. Turumvikana rero, iyo utanze amakuru uba wubatse igihugu cyawe. Iki ni igihugu cyacu, umutekano ntabwo ari polisi, ni inshingano zacu zibanze, ariko ntabwo dushobora kugira icyo tugeraho tutari kumwe n'iki, tudafatanyije. Twese umutekano uragira ute, uratureba. Murakora ijoro n'amanywa kubera iki? Kubera ko dufite umutekano. Turi hano kubera ko dufite umutekano. Ntabwo ibyo byose dushobora kubigeraho tudafite iki umutekano. Twese rero uratureba, icyo ubonye kitagenda, niba utwaye umuntu ukabona umufiteho, shyira ku ruhande, nk'uko yabibabwiye umuyobozi wa MTN. Ushobora no kumusaba ati sorry, ndashaka, ntabwo wabura ibyo umubwira, kohereza SMS message umunota umwe, ndi hamwe n'umuntu ndabona afite ibintu bidasobanutse, ugatanga amakuru. Hari abamotari aba bakora umwuga wo gutwara moto, abenshi baradufasha. Muri mwe hari abadufasha benshi cyane, ugasanga umuntu aragongeye ahantu hatari kamera, umumotari akamukurikira, aho ageze akinjira mu gipangu, yarangiza akaza, bamwe bakahasigara kugira ngo atavamo, abandi bakagaruka kuri polisi, bagatanga amakuru, tugafata uwo mugizi. Murakoze rero, nongeye kubashimira uburyo mwitabiriye gahunda. Reka twumve na mugenzi wacu waturutse ku Headquarter za Rwanda National Police. Mugire umunsi mwiza. Urakoze cyane. Ndagira ngo ndongere mwaramutseho. Mbere na mbere nuko aramutse gusa by'amashyi katubiretse.
mbere na mbere ndagira ngo nshimire abantu bageze hano kandi bakahagera igihe. Ibyo ni iby'agaciro, tunabisegureho kuko abandi batinze kuhagera bituma bo bibatwara umwanya munini, ibintu twari kuba twarangije kare tukaba tukibirimo. Turagira ngo tubashimire kuba mwubahiriza gahunda, n'abandi nabo bagerageje kuza nyuma namwe mwakoze. Turi hano, njyewe mbere na mbere nitwa Senior Superintendent Kabasha Khalid, nkaba ndi umuyobozi wungirije muri mushami rishinzwe ubuvugizi n'itumanaho, Public Relations and Media. Turi hano mu gahunda ya Gerayo Amahoro. Gerayo Amahoro musanzwe muri izi, ariko kugira ngo nisubiremo gakeya, ni gahunda y'ubukangurambaga bwo kurwanya impanuka zo mu muhanda cyangwa kubungabunga umutekano wo mu muhanda uzamara umwaka wose, byumweru 52. Ubu nkuko bandi babivuze turi mu cyumweru cya 28. Rero muri uku kwezi kwa 11 turi mu bufatanye hagati ya polisi na MTN. Gerayo Amahoro ifite aspects zitandukanye, ariko by'umwihariko muri uku kwezi kwa 11 turi kumwe na MTN kubijyanye no kurwanya uburangare mu gutwara ikinyabiziga bitewe no gukoresha telefone. Muti ni kubera iki turi kumwe na MTN? Impamvu turi kumwe na MTN muri gahunda iri specific yihariye ijyanye no gukoresha telefone mu gutwara ikinyabiziga, nuko MTN mbere na mbere ifite abafata abaguzi benshi bageze muri miliyoni ngira ngo 5 barenze. Ikindi cya kabiri, MTN nibo bakoresha telefone, nibo batanga imirongo ya telefone. Rero bo bumvise icyo kintu buremere bwacyo, tugafatanya turagera ku bantu benshi, tubona inyungu nyinshi, kubera yuko iyo impanuka ibaye umunyarwanda agatakaza mu buzima, twebwe nk'abantu bahagarariye leta ibihombye, ariko MTN nayo ibihombye umufata buguzi umukiriya wayo. Rero iyo abantu bageze amahoro, twese tuba twungutse. Twebwe tuba twungutse abanyarwanda, MTN bayungutse, umufata buguzi wabo wagize ubuzima, na wowe uba wageze amahoro, umuryango wawe ukaba amahoro, ugakomeza ugatunga urugo rwawe. Iyo niyo shingiro y'ubwo bufatanye bwacu muri uku kwezi kwa 11. Rero ubu ngubu tugeze kuri taxi voiture, twahereye ku mabisi dukurikizaho abamotari, ubu ngubu turi kumwe namwe batwara taxi voiture, tuzakurikizaho abatwara amakamyo. Yewe twagiye no mu ngeri nyinshi z'abantu bakoresha umuhanda, twagiye mu mashuri primaire, secondaire. Ibi byose ni iki? Ni kugira ngo abantu bumve agaciro ko kubahiriza amategeko y'umuhanda n'umutekano wo mu muhanda ku bwabo, bive mu kubikora kuko umuntu atinya guhanwa, atinya fine, ahubwo bikagera aho ngaho ubikora kuko wumva ko bigufitiye akamaro, bifitiye akamaro abandi banyarwanda bose. Ni byiza kuri wowe, tukabikora ku bw'amahitamo, tugakomeza kubikora ku bw'amahitamo, tukazarangiza byabaye umuco. Bive ku bw'amategeko bigere ku bw'amahitamo, bizarangire ari iki? Ari umuco. Rero reka tuvuge by'umwihariko kuri iyi gahunda yo kurwanya uburangare buturutse kuri gukoresha telefone. Byagaragaye yuko gukoresha telefone, muzi ko abantu benshi baragenda babona telefone muri minsi. Benshi telefone zimaze gusakara n'amamiliyoni y'abantu batuze telefone. Ni ibintu bijyanye n'iterambere, ry'igihugu. Itumanaho ni ikintu cy'ingenzi mu iterambere. Ikindi kimaze kugaragara nuko uko abantu bakoresha telefone iyo batwaye ikinyabiziga bibatera uburangare. Mu kiburangare mu buhe buryo? Ni mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere nuko iyo uri gukoresha telefone hari ubwo uyivugiraho ukoresheje ukuboko. Iyo ukoresheje ukuboko ushyira ku gutwi, ubwo niba utwaye ikinyabiziga, ubwo turavuga nkamwe abantu batwara taxi voiture, ntabwo uba ugifite amaboko yombi kuri vola, sibyo? Iyo udafite amaboko yombi kuri vola, wenda imodoka yawe sina automatique, ugomba kujya gufata levier uhindure vitesse, hari icyo bikubangamiraho mu kuba ufite concentration yose mu gutwara ikinyabiziga. Ikindi cya kabiri nuko amaboko gusa kuvaho n'ibitekerezo byawe, ni kuvuga ubwonko bwawe
buva ku muhanda bukajya ku byo uri kuvugana nabyo, uwo uri kuvugana nawe. Niba ari umuntu uri mu rugo akubwira ibintu by'amadeni, akubwira ko wagiye guteza cyamunara, urumva ko naho ngaho uri buki, ibitekerezo byawe naho ngaho bigiye. Ese uzaba ukibuka ko mbere yawe hari feruje, uzaba ukiyibona. Ahubwo ubu buryo bwa kabiri ni nabwo bugoye cyane, nabwo bufite ingaruka nyinshi. Ubu buryo bwo kurangara biturutse ku bwonko. Iyo ubwonko burangaye biteza ingaruka kurushaho. Hari igihe abantu bavuga bati iterambere ryaraje, nshobora kuvugira kuri telefone nkoresheje bluetooth, nivuga amaboko yanjye yombi ari kuri vola, mfite akantu mu gutwi, ntacyo bitwaye. Ariko ubu burangare bw'ubwonko bw'imitekerereze nibwo bufite ingaruka nyinshi, kuko uba wagiye ntuhari, ntuba unareba neza imbere yawe. Icyo bakita cognitive distraction. Rero abantu batekerezaga yuko wenda ukoresheje bluetooth byose ni kimwe, ni uburangare tugomba kurwanya. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko iyo ukoresheje telefone utwaye bigabanya icyo bita speed of reaction, cyangwa ukwihuta kwawe mu gufata icyemezo mu gihe uri gutwara ikinyabiziga. Urugero, iyo ugeze kuri feruje kugira ngo ufate feri mu gihe wapimanyije akanya kari hagati yawe n'umuntu ukuri imbere, biragabanuka kuko nturi kubitekerezaho, ubwonko bwawe buri kure. Ikindi cya kabiri, kumenya ibikwegereye, kuko iyo utwaye ikinyabiziga si amaboko gusa, si amaso gusa, haba harimo n'amatwi. Uba ugomba kumva ihoni ry'undi, uba ugomba kureba impande zombi, ureba ese umuntu araturuka iburyo, ese uyu nguyu. Iyo utwaye ikinyabiziga ntuba ugomba kwitwarira wowe wenyine, utwarira n'abandi. Ntabwo urabona aho uvuga uti njyewe iyo ntaza gukora iki ngiki, nuko ufite priorite, uyu nguyu ari kugonga. Rero uba urimo gutwara ku bwawe, utwara rw'abandi, kuko uba urimo kureba ibigukikije, environment. Iyo rero warangaye mu bwonko, ibyo byose biragenda bikongera impanuka, ibyago by'impanuka. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko iyo ukoresheje telefone utwara ikinyabiziga, ibyago byawe byo gukora impanuka byikuba 4 kurusha umuntu utari kuyikoresha. Waba utwara ikinyabiziga yewe n'umuntu ugenda n'amaguru, muzitegereze umuntu uri kwambuka umuhanda ahandi kuri zebra crossing, iyo ari kuvugira kuri telefone ntabwo aba yihuta, ntabwo aba yarebye ibumoso n'iburyo. Rero ibyo byose iyo mubonye ko ikintu gikuba ibyago byo gukora impanuka inshuro enye, ni ibintu byo kurwanya kugira ngo umuntu azagereyo amahoro. Turasabwa iki rero? Icya mbere na mbere turasabwa kwirinda gukoresha telefone simple utwaye ikinyabiziga. Ikindi cya kabiri, abantu bajya bibeshya bati ariko ndi muri ngeze kuri feruje amasegonda ni 60, reka mbe nanditse ka WhatsApp. Muribuka yuko mwese mugomba kuba mwiza amategeko y'umuhanda kugira ngo ubone provisoire muze kubona definitive. Murabizi yuko umukozi ubufitiye ububasha cyangwa se icyo bita mu Gifaransa agent qualifié aruta ibyapa, akaruta n'ayo matara. Hari igihe haba hari umutuku kubw'ubushishozi bwe, akavuga ati abanga bari hano ni mugere mute, wowe uri hehe, wamanutse kuri WhatsApp. Niba bya bindi wumva bakuvugirije ihoni nyuma, bakuvugiriza ihoni ugahubuka, ukaakselera, ukabugonze wenda uri imbere, ugasanga ugiye byamaze kuba umutuku, nanone urasanga muragonganye. Sinzi mpamvu mo kuva ibyo ushaka kuvuga. Niyo waba uri muri feruje ntukoreshe telefone. Hari igihe umuntu agera muri jam akavuga ati ndi muri jam, reka imodoka zirahagaze, reka mbe ndebye. Urarebaho gutya bakaba bigiye imbere bakakuvugiriza iriya honi, ishobora kuguhabura bitewe n'imodoka iri inyuma, ugahubuka ukabura gonza. Abantu benshi bagiye bakora impanuka kubw'ibyo ngibyo. Guhamagara, kwandika byo noneho nagahebuzo ni bibi cyane. Kushaka kujya kuri internet ukibaza uti none se ni ryari umuntu yakoresha telefone. Ubundi yigeze gukomozaho, hari igihe umuntu ashobora gukoresha telefone ari mu kinyabiziga. Uburyo bwa mbere ni igihe uyabikomojeho umufatanyabikorwa wa MTN
ni igihe ubonye umwanya waparikaho neza mu buryo butuje, budahutaje abandi, budateza n'impanuka, ahemewe guparika. Ukajya aho ku ruhande, ukahamagara, ugakora ibyo ukora, warangiza ugashyiramo indiketa yawe, ugasubira mu muhanda. Igihe cya kabiri wakoresha telefone uri mu kinyabiziga kinagenda, ni igihe uri umugenzi, igihe utwawe n'undi. Sawa bitazumvikana ko n'igihe utwawe na aho ngaho ushobora gukoresha telefone uko ushaka. Turasabwa ko twubahiriza ibi bintu kugira ngo tugere amahoro, ejo tugere no ku bindi byiza, igihugu cyacu gitere imbere. Impanuka zirimo kudutwara abantu benshi, abantu bagapfa, igihugu kigahomba, wowe bikakugiraho ingaruka ku giti cyawe, umuryango wawe n'igihugu muri rusange. Ibyo twese tukwiye kubirwanya. Ubwo nubwo butumwa twari tubafitiye nk'abantu batwara taxi voiture, kugira ngo mwirinde impanuka zo mu muhanda ziterwa n'uburangare buturutse ku gukoresha telefone. Ubwo nubwo butumwa. Ibindi ngira ngo mwabyumvise, gutanga amakuru nk'abafatanyabikorwa kugira ngo tubungabunge umutekano wacu. Murabizi, singiye kubabesha, byagiye bigaragara yuko hari abanyabyaha benshi twagiye dufata tugasanga taxi voiture yari yarigizemo uruhare. Si mwese ariko barahari. Ugasanga taxi voiture yafashwe yikoreye iki? Ibiyobyabwenge. Taxi voiture yafashwe, hari imwe yigeze kugwa muri uyu muhanda wa Itexirwa. Biragarama rwose, amapine ajya hejuru. Mu baramuhagaritse aranga ariruka. Baje gusanga yari yikoreye iki? Magendo. Rero iyo abantu batangiye kwifashisha umwuga wanyu kugira ngo bakore icyaha, baba baharabika umwuga wanyu. Ibyo bintu mubirwanye, muharanire isura nziza y'umwuga wanyu, kuko muri abantu b'ingenzi, muri ingenzi mu bukungu bw'iki gihugu. Burya transport ni aspect imwe ikomeye cyane mu iterambere ry'igihugu. Transport ni ikintu cyane. Iyo transport itameze neza, niyo mpamvu mubona igihugu gishora cyane mu mihanda, kuko transport niyo ni driver, ni nka shoferi w'ubukungu n'iterambere. Rero mwega nk'abantu bakora mu mwuga wa transport muri ingenzi. Rero mubikore mu mucyo, mubahiriza amategeko, mufatanye n'igihugu kugira ngo dukomeze tugire umutekano, hatagira umuntu uzitwikira ngo yihisha mu mwuga wanyu akora ibyaha. Mutange amakuru kugira icyaha gikumirwe kitaraba. Kubw'ibyo umutekano wacu ukomeze utere imbere, abana bacu bige barangize, abuzukuru, u Rwanda rw'ejo, tugire umutekano, dutange icyizere cy'ejo hazaza. Sawa. Ndabashimiye rero, nkaba nanabifuriza kuza kugerayo amahoro musubiyeyo. Murakoze cyane.